inyogoye iyo uri Kigali widumbuguza muri pisine waba uri ku Kivu ukidumbuguza ku mazi waba uri mu giturage nk'ahantu hari mu Karengera hari aza ku Munara cyangwa se no ku ruganda rw'icayi haragwa Nyabihu wafata n'amazi mu gikosi mu gikombe ukamena mu mutwe ukidumbuguza mu mazi iyo niyo nyogoye nose ku mucangiro Rubavu ku mucangi Gisenyi ku mucangiro Rubavu uri kureba raki Kivu banyita Habiyaremye Jean Pierre aka Isani you boy inyogoye rwose kandi nibyo kugenda neza ibyo yaka usirimo niba tarize ni ikibazo kuri njye uyu nguyu kuba yarize rero umuntu wize ntabwo avuga indimi zose yambwira icyo ntumva wenda se kujyaye mu ujya kuragira navuga ibintu biri byo kujyaye mu ishuri tuvugane mu Kinyarwanda si umukongomani je se si n'umunyarwanda uyu ni umukongomani turi mu Rwanda nambwira Ikinyarwanda ari kumbwira Igikongomani ndi umunyarwanda ndamusubiza yo malembe usapuzana n'wana ubeto na yo navuze none ibintu ari kuvuga ni zo bakaba makambo ndenge ntabwo ari byo ibintu ari kuvuga sindi kubyumva njewe okay usimba machine gun square ubeto na roketa kundashisha machine gun tuna ari kumbaza iki akugira ndaserero nje arakwisherero karabaye nje kwigendera nje Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa nde Perezida muri Amerika ukuntu yitwa Subundi utuye muri Amerika cyane mu Rwanda nge ndakubajije ariko tubazanye wimbaza mbaza u Rwanda urambaza abanyamerika gute ndi umunyarwanda ko ari bubana bizura mbaza mu Rwanda umbwira abayobozi bose Yes, reka nongere mbasuze cyane mwese mudukurikiye muri kano kanya nongeye kubaha ikaze mu biganiro bitandukanye bya buri munsi twategura hano kuri Iris TV ngendi Jado twishime shimira buri wese wagize uruhare kugira ngo ino chaîne isamuke shimira buri wese uri kudukurikira shimira wese wakanze subscribe comment yes hanyuma rero twakoze urugendo rurerure cyane kuva mu mujyi wa Kigali twerekeza muri Nyabihu ni kure cyane ni ibirometero byinshi yaka urugendo ruvuga iki kwanza bazungiye first of all twari dukeneye buri wese ugukoshaka kandi twamutakaye so nyogo yawe reka mukanya turi kumubona hano hafi ngunoge muri nyogoye yakabansuze n'abantu bansuza abantu badukurikiye babwire ku rugendo rwa rumese twatuje kureba inyogoye kugira ngo muhure muganire nyogoye twageze muri quartier atuyemo ndashimira abatuye muri uyu mudugudu by'umwihariko ko mufite umusitari witwa wogukushaka nawe twaje dukeneye muri uyu mudugudu wanyu so murakoze hanyuma yaka wowe bwa mbere wumva inyogoye wamufashe ute wabitewe donc niba wamubonye ute ura mugabo uburyo namwumvise nabonye ari umusitari mugenzi wanjye so abasitari bubaho uyu munsi rero twakoze urugendo kugira ngo umunsi tumuganirize entertaining abantu nk'ibisanzwe bari ibiganiro bya entertainment turi kumubona hari hafi uno mugabo bita inyogoye arabaze kuba icyamamare yaka numubona ni ikihe kibazo umufitiye amasiko cyo kuza kumubaza ikibazo ndi bumubaze ndamubaza niba akunda icyo kunywa you are drinking ashaka kunywa amazi kuko akunda koga so ndi kumubona hari areka tumuhamagare bro yola ngwino wegere kino cyamamare yakamwana wamubonye ni kweri wanamboka wewe mwana wacu yewana ntabwo ndi umukongomani je ndi umunyarwanda reka ngufashe yakamwana wamubonye yakamwana nje nasanze ari umuzungu ariko nareba ngasanga n'umwirabura ariko kumva aravuga uruzungu noneho nkumva amagambo niringara ni icyongereza niba ari umuzungu nje n'umwirabura nabonye ameze nje mvuga indimi zose because I study narize yakamwana so no speak English Swahili so let me tell you let me tell you no please wait yakanga mubwire keep quiet buretse gato even you are talking English if you are talking Lingala if you are talking Swahili that's the language so tugomba kuvuga nukuvuga ngo impamvu wavuze ngo nago n'umunyarwanda
nuko nariwe ururimi nirwo rugaragaza umuntu uwo ari we. The reason why I'm a Congolese, ndi umukongomani wavukiye Masisi ariko nahungiye mu Rwanda. I'm very happy to meet you, brother. Bro, amakuru se meze neza. jewe aravuze ngo ikiranga umuntu ni igihugu ce n'indi mavuga. No, ururimi ndi kumva ntabwo umunyarwanda ikiranga umuntu ari rwose. Please umunyarwanda please buretse n'indi mari kumbwira sinazumva ngewe. So you are Rwandan, uri umunyarwanda. Ikirimi uvuga rero niba utacyumva nicyo kigaragaza icyo ndi. mbwira ikinyarwanda. ese yakamwa ariko urabona ko inyogoye ibyongereza n'ibifaransa n'ibingarawe mugora bro rwose navuga ikinyarwanda ambwira indimi none se kuki atantu. Niba utarize Instagram na Facebook barabizi. Please niba wowe utarize ntabwo ari ibibazo bindeba, ibyo ni ibibazo byawe. Niba utarakwigishije Instagram nakujyana kushaka kujyana mu byose urabizi by'indimi ntabyo nzi. reka tubigenze gutya sibyo. Reka tuganire duhana ijambo neza kugira ngo ikiganiro kize kugenda neza sibyo yaka. Niba atarize ni ikibazo kuri njye. Uyu nguyu kuba yarize rero umuntu wize ntabwo avuga indimi zose yambwira icyo ntumva. Wenda se yakujyaye mu ujya kuragira navuga ibintu biri byo kujyaye mu ishuri tuvugane mu kinyarwanda. Si umukongomani njye se si n'umunyarwanda. Uyu ni umukongomani turi mu Rwanda nambwira ikinyarwanda. Uru rubanza none ndaza kuruburana gute ni kwinshi ikinyarwanda yavuga ari kumbwira igikongomani ndi umunyarwanda ndamusubiza yo malembe usapuzina n'wana ubeto na yo navuze none ibintu ari kuvuga ni yo bakaba makambo ndengi wa ntabwo ari byo ibintu ari kuvuga sindi kubyumva njewe. Okay usimba machine gun square ubeto na roketa kundashisha machine gun tuna ari kumbaza iki akugira ndaserero nje arakwishe rero kurabaye nje kwigendera nje sinaraswa na yakaje yaka gwita nigendera bose urese gutangiye gukanga avuye Kigali kandi yavuze ko tuyimasise kandi muri Kongo habagamo za Nyatura za FDL za M23 wabona ari uri kubona bavuye nk'umuwe mutwe nje ndi kureba umutwe avuyemo ubanza avuye muri 23 23 first rwose ngiye kwiyurukira rero 23 first nagiye. ese urabona ko none aya karona ameze nk'abafande rero akagofero yambaye ingofero z'abasirikari b'u Rwanda bagiye Darfur kugwanya imitwe y'ishamba none kumbira maringa. Ingofero ni y'amahoro kaze mfasha Mike kamaze nyibiri ariko urabona kuntu yakaba yifunza akabandana yaka ira bandana ni y'abastar just ndi kubyemera kweri ariko yaka Ogobi na miso aha sinakubwiye nimbona nkubone urani niyurukira rero arasigara wenyine none se yambwira indimi ntari kumva gute. yaka tuvishi ya Rwanda kwanza tuvuga ikinyarwanda neza gusa ni Kinyarwanda ni Kinyamwanda ikinyarwanda ni Kinyamwanda dutuye mu Rwanda gw'isuku. Kinyarwanda ni Kinyamwanda bitandukanye gute? Ikinyamwanda ni ikintu c'icanda nyine ni icanda. Ikinyarwanda ni Kinyamwanda. Ikinyarwanda ni icanda biratandukanye. Ikinyarwanda Kinyamwanda. hanyuma yaka reka mbaze n'umugabo ubundi amazina yawe y'ukuri ya nyayo narya naya niswe n'ababyeyi banyita Habiyaremye Jean Pierre aka Isani you boy inyogoye rwose kandi nibyo. none se iyo ushatse iyo uvuze ngo umuntu afite inyogoye ubushatse gusigura iki bro? none inyogoye iyo uri Kigali widumbuguza muri pisine waba uri ku Kivu ukidumbuguza ku mazi waba uri mu giturage nk'ahantu hari mu Karengera hari aza ku Munara cyangwa se no ku ruganda rw'icayi haragwa Nyabihu wafata n'amazi mu gikosi mu gikombe ukamena mu mutwe ukidumbuguza mu mazi. iyo niyo nyogoye nose ku mucangiro Rubavu ku mucangi Gisenyi ku mucangiro Rubavu uri kureba raki Kivu
Iki Kivu wagiye kuryoshya wambaye n'agakariso uri koga mu nyanja. Nese wagera ku nyanja. Ku mazi. Ku mazi urahazi mani. Wari wahagera ariko mani. Yese. Ku nyanja se. Ku mazi Gisenyi. Mbere ya mbere niho nakuriye. Ngenze koga noze mu nyanja nyinshi. No muri Lake Tanganyika, muri Lake Kivu, na nyanja narogamo. Na za Muhazi hariya. Na za Mediterane. Mississippi. Wazozemo. Kasasi so I'm American. I would like to tell you nifuza kumenyesha. Wimbwira ururimi ntari kumva njewe. Nge nifuza mbwira ikinyarwanda nge ndi umunyarwanda ntabwo ndi umukongomani. Nifuza kumenyesha ko nta nubwo ndi n'umuzungu. Icyo nifuza kumenyesha nge ndi umunyamerika ntabwo ndi umunyafurika. Man isura yanjye ni yawe nge ndabona bisa man. Turasa ariko ntabwo umuzungu umubiri we. So the blood is the umubiri w'umuzungu ukuntu gusaga. Let me tell you, processes for reconciliation it is the social that the culture for a none kubera kumbwira kumva njewe ndigende. Nambwira ururimi rwanje. Nambwira ururimi ndi kumva njewe. You talk what you need to talk now. Yaka umva nkubwira dore ko ibintu bigiye kugenda. Ese uboneka we namere kuri wowe inyogwe. Yaka mwana wamubonye. Wamubonye gute? Nje ko namubonye. Uko nabonye Yaka. Ewana nje namubonye. Ewana sinzi kabisa. Yaka mwana njewe nkurikije ukuntu mbura n'abataramu. Yaka ntabwo ari kumbwira ibintu biri bye. Yaka ari kumbesha. Ariko none wamubonye gutereba murebe mwitegereze wajya kumwumva ukamureba kuri za YouTube. Kura muri net aha akakwiyereke neza. Wamubonye akamwana. Okay. Yaka. Nango fero nshaka nongeye kwikuramo. Nongeye kwishyiramo nako. Kuko gutyo umeze neza. Agasatsi ntacyo gatwaye. None ndabashyira ko mwiyambuye mwe. Ariko yakasira kureba. Uri sure? Very ready. Ariko Kigali w'ikimana. Mwereze mikoro mwe. Kigali wagiki. Everything we drink. Fata Singi skoro shimira. Ariko yakasira kureba. Man njewe iyo banguriye akantu njewe nkwaga icupa rimwe. Nawe ujye urya kabiri se. Nasi waguraga kese. Erega bura twe turabadive. Twubaha Imana tukanayikunda. Ntabwo munywa se. Tunywa gake. Munywa gake. Kubw'inda yanyu yabananiye. Si byanditse. Si Imana yabivuze. None ku cyumwe ukarenza. Kugomba gusoma ko nta mugore ngira nta wambaza rasiyo warege impamvu wagake nuko ufite umugore n'umwana rwose ako kantu ko urandusha kubera ko ubu uri kubase umwana wanjye arari iki umugore wanjye arahagute ngende umusiribateri nta mugore ngira none ko ntanyweye ko ntanyweye mu rugo nta muceri yago yanzaniye yarawuguha ariko nanjye yarawuzanye nta gahunga yanzaniye n'igarura ry'amavuta n'umuceri na teremusi n'isukari nose yakuzaniye ikarito y'inyange yanzaniye byose inone se umuntu yaguha amafaranga hari icyo bataguhaye so niba yaraguha amafaranga natwe yaraduha n'amafaranga yaguha mpaye ndashaya afite njewe ko ebana uzarye kandi uzaryoherwe natwe dufite abadiyasipora no mu kwa mbere nzangurera igikwi urabeshya rwose jya kujya ku murenge se fo jya gusezerana neza kabisa akemu njewe yarambwiye ati nzagukoreshereza igikwe cya danje urabeshya abantu bazanyambarira congo costume yaguye akawunga azabishurana bambike areka sha arashaka narakubeshya ko waremere none umufungo nabaze warawubonye ahubwo magana banza uryo muceri n'umara bazaguhundi muceri wapi n'amafaranga ntabwo ari ibyo yambaye gusa naguhundi muceri sindi hano rahira none mu kwa mbere nzagutumira urampi nimero dore telefone yanzaniye do ako ritiko we rwose narenze ngo yakuguriye taci n'aka gatekino iyi kamatushi nanjye mfite agatekino yino bayita karasharamye yino do kimodoka kirekire nakuguriye taci kivaga Kenya Tanzania ariko abanyamakuru barabashuka uzi amafaranga bamwinjirije wowe yago
n'ibigambo wavuze amafaranga wamwinjiriye yarariye aranywa arangije aransigira akugura kano gatelefone n'amatora ya danje n'akamatera njyamaga nk'umuntu uri mu mazi amafaranga yagusaruyemo nta kibazo arebe so this is Isoko TV aha this is Yakamwana okay Yakamwa butika kagara makamba abagabo kuganira nabo ntago yabyoroshye uyu nguyu rero ni Inyogoye akaba turi kumwe na Yakamwana mu munsi twabawushi kugira ngo turebe uburyo twakora ikiganiro kimeze neza Inyogoye ubwo rero kubashiboza kugura n'imodoka rewe hanyuma Yakamwana kakanya ariyo kawunga shoko Yakamwa umva neza kuko agiye kuguhata ibibazo byose yifuza kuba yakubaza bitewe nuko yakubonye nuko yarakuzi akira mikoro Yakamwana agira ibibazo umwibariza nawe kubaza Yaka Inyogo yawe uransubiza uri banze kumbaza Yaka uransubiza ndagusubiza uri sure I'm very ready urimo neza stand by usikinyarwanda I try but I don't know wimbwira icyongereza ntabwo ndi umuzungu man ntabwo nzi ikinyarwanda gerageza I try ikinyarwanda ntabwo ndi umuzungu uvuga ikinyarwanda turi mu Rwanda mu karere ka Nyabihu mu murenge gwa Rambura mu kagari ka Guriro umudugudu wa Canika niho turi ubu ngubu umuyobozi wanyu ninde ngiye kukubaza umuyobozi wanje nanjye simuzi ariko nshaka nanabivuga ahubwo wimbaza umuyobozi kuko atuye hano ku Iguriro bamwita Aimable Sibomana Aimable okay kubwira n'umuyobozi w'umudugudu mbo by'umwihariko reka nkubaze rwose perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika yitwa nde perezida wo muri Amerika uzi ukuntu yitwa subundi utuye muri Amerika cyane mu Rwanda njye ndakubajije ariko tubaza wimbaza mbaza u Rwanda urambaza abanyamerika kuko ndi umunyarwanda mbaza mu Rwanda umbwira abayobozi bose bo mu Rwanda Minisitiri w'intebe mu Rwanda mubaze Minisitiri w'intebe mu Rwanda yitwa nde wewe usuramuzi okay nawe nawe nzi cyakora kweli ngamuvuge nanje ndahita nkubaza kandi kabazo muvuge izina rye wa Majyaruguru Amajyaruguru nje ndwiye Iburengerazuba none ukumbaza bo mu Majyaruguru n'abantu uranye nabo simbazi none unjanye mu Majyaruguru mbaza ngo mu Burengerazuba perezida w'u Rwanda yitwa nde none se perezida w'u Rwanda we uramuzi mani uri gutiya kubivuga mbaza bundi yubwiye uvuga izina rimwe gusa ijya kabiri nkarivuga ndakubajije ngo perezida w'u Rwanda yitwa nde ari kimwe jewe nsiko mfite perezida ariko vuga izina rimwe nanje ndavuga ijya kabiri rimwe gusa yitwa Paul Kagame president for Rwanda noneho bamwita nyakubahwa thank you very much perezida wa Repubulika y'u Rwanda je niyo mazina muzi okay abagabo ntago baboroshye hanyuma uyu munsi rero yakayasuye mu Majyaruguru nirya rero uzaza i Kigali gusura Yaka nawe umunsi zaza gusura Yaka nzamubwira kubera Kigali ni kure y'iwacu nzakubwira Yaka dore ahantu dutese uri kurebera imisozi wayibonye hari abahita ku munara dore umunara wa MTN harani ku rusengero rw'Abadventiste so ariko nyakubahwa hari akabazo gato ntabwo ndi nyakubahwa vuga uti isa niyo Inyogoye nyogo yawe nyogo yawe kubahwa musaza akabazo kanyuma nivuza uwakugira perezida w'u Rwanda so n'urugero uwakugira perezida w'u Rwanda wahindura iki ese naba perezida gute kandi mufite nta byashoboka nta nubwo wabirota nta naba perezida ngewe ntabwo nabishobora reba abantu bari hano ni bakeya perezida uyoboye igihugu cy'u Rwanda reba baragara amazu gari hariya y'abari bya perezida so nanjye manzu bare ura mudugudu bare na hariya amazu Mr Inyogoye hanyuma i Kigali umaze kuhagira kangahe nta n'umunsi nagumwe
nta n'umunsi n'umwe reka reka ntabwo urakandagira i Kigali ndajayo kuva navuka nese ujya ugira amatsiko yo kugerayo uzajya utembera uzahora iwanyu gusa wajya utembera ukageraho rwose tukujyane tukuzamukane kano kanya mu njane turarwara inzoga jemera yabizi ukora inzoga parika kwa yago neza turazi kwa yago sonatibe ugeze i Kigali urumva aricyo wafitiye amatsiko ugakunda yago barabanza gusura ikintu mfitiye amatsiko nje bamwe umuceri n'akawunga Kigali Kigali ikintu nshaka mfitiye amatsiko ni ukureba abakire batuye i Kigali gusa abakire inzu hariyo n'amamodoka urababona nziza iwana ni byiza Bariyo reba pe. aho ngaho Abakire bari i Kigali uri kureba abakire ikintu bafise Imana ugize amahirwe yo guhura n'umukire se ubundi ubu ngubu umukire niki wamukuru umva wamukuraho iki mbuye n'umukire nkamubaza se urankunda inyogoye namubwira nanje ndashaka kuba nkawe iryo jambo navuga yaka yes inyogo yawe ni iyihe ubundi wowe ngewe nakarabye mu nyanja nyinshi afite inyogo ye nayo mfite ukuntu so kandi ko buri wese afite inyogoye ese ubundi ujya ukaraba kangahe mu cyumweru njyewe buri munsi uyu munsi wowe maso ku mutwe ku maboko ku maguru ngacapa nkagenda ngakomeza isanje akazi kawe ka buri munsi so nshimira first of all akazi ka buri munsi ni ugucoma burusheti n'ikirayi buri wese ajya agenda kuri ujya ureba ibyawe burusheti byamwe ni ibyanjye bya buri munsi n'ibyatumye ijambo yavuze banyita buri wese afite inyogo ye boy buri wese uretse gato bavuze ngo buri wese afite inyogo ye ufite uko woga sinzi niba ukaraba iwawe ushobora kubona afite umwanda wenda ntujye umwumva nimero yawe so first of all nashimira inyogo ye kuri ijambo yavuze buri wese agiye gukasha niba woga mu kivu niba woga mu nyanja kiramutura ndenge nayo so kuranda vi prive ya mutote ntukarebe ubuzima bwa mugenzi wawe uzarebe ubwawe ntukarebe ubuzima bwa mugenzi wawe buri wese afite inyogo ye thank you very much yakamwana akabasobanuriye uburyo ki afata inyogoye urabona uno mugabo filime yabasha kuzikina yashutinga kabisa umutipe rwose mumuzanye muri filime ya Rwanda yashutinga kandi yakina neza cyane ngiye namuje nawe tugakinana rwose yanryohereza ngiye mushaka umukinnyi nk'uyu ngewe abo sinzi impamvu duteguraga projet niba mufite nkamwe mukora muri industry nyarwanda umutipe twakinana rwose kandi twahuza rwose ese inyogoye uzi ko umaze kuba umusitari ntabwo mbizi ugira smartphone babinyemeje ni yago TV show yago TV show Kalagarafe yamukoreye umuti yagukoreye iki umuti yakoze farumasi nawe waramwinjirije nta makuru ufite yago yakoze farumasi uzi ibiganiro wamuhaye ushima ugiye kumushimira kuri YouTube iki wamuha nje namutse nshimiye yago kabisa nubwo ndi umukene ariko ndi umukire yago usibye kwa ndenzeho tu ikintu navuga mfite nkinga namuhinga ibyaraga babiri zikazaje zimukamigwa kajaja nywa amata meza gasukuye akanywa gera ariko ubona ko yayanyweye n'ubundi ubona adasa nk'amata rwose niba barazifite so ndashimira by'umwihariko yago nshimira RSTV Jado and then I leave subscribe comment and sharing thank you very much okay don't leave you come yakagaruke mu kanya dusoza ikiganiro hanyuma twibwirire ubundi hano inyabihu uri nko kukumbuza abantu inyabihu uvuga ati wenda ibyiza bitatse inyabihu mushaka kwasura niki kintu yahasanga kidasanzwe cyari uramuskeze mu karere ka Nyabihu na karere ariko hari n'uruganda rwitwa Nyabihu Factory byanditse ku byapa abantu nishanaga n'abantu bize bakambwira ati Nyabihu Factory hariya babaha amajani bakaja guteka icyayi bakumva fresher bakumva ibintu ari wanene bakumva ari fresh
ese nkubaza wowe wumva gukina filime wabishobora rwose kandi koko ejo bundi turakuzana i Kigali utangira ahubwo ikintu nakora ni ukwamamaza filime nayikora wabasha kwamamaza okay ugiye kwamamaza icyayi cy'Inyabihu rwose cyamamaze ku buryo umuntu wese ahita kigura kabisa mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Karago hari uruganda rubeta icyayi ariko ibisi kikahinduka amajani kikabona umukara kiriri bagakubita mu mazi ugashiramo iswara ukanywa ukumva ari wanene ukabamamaje rwose okay yaga nkwereka ikindi kintu wamamaza ugiye kwamamaza Primus ku buryo bamwe bose n'utanywa byera itanywa Primus ahubwo njewe ngiye kwamamaza abantu bakunda icyayi cy'amajyani aba Primus bo ni benshi bara bose banaturitse banahirimye kubera Bralirwa ibaga Rubavu ku mazi ndagapfusha rukara noneho ikintu nari nshaka kwa kugira ngo tubwire Facebook Instagram baje batwibuka Inyogoye isa ni boy esa uba kuri Instagram ntabwo mbizi anze gufasha by'umwihariko turabanza gushimira Skol dushimira Primus Petit Mitsingi Petit Skol Turbo King dushimira by'umwihariko Ngufu Rikeri ese inzoga yawe ukunda kunywa ni iyo wowe kamufasha inzoga ukunda kunywa ni jewe inzoga iyo umuntu avuze ati bagwa akantu bitagamubaza se barampaga kiwanje iyo amaze gukishura no mbonaga ko ari byo kuko mvuze ngo inzoga naterwa n'igikesi cyose okay inzoga none ufitiye amatsiko yo kunywa wenda muzumva bavuga ni yihe utaranywa wasubwira inzogi kuryohera none uri kwigurira nta muntu uri kugura ku mafaranga yawe ufite ku kofi uri kwigurira ukunda yihe iyo ndi kunywa inzoga ku mafaranga yawe inzoga nkwaga bayita konyage anda nanjye niyo nkunda sha kabisa nanjye niyo nkunda nizarigima ifite amatsiko kuzanywa wumva nuyinywa kabisa bizaba isa niye konyage yo nanjye ndikumbana nyinshi kandi guhinduka muri mind zanje muri zari kerezo kumvangira ngo agafanje bita Coca-Cola gafanta ngo bitakuvanga cyane kugira ndaturika none se iyo wasi ni biki gikora iyo wasinzo byabura gukora amahano wasinze kumva umutwe wanjye harimo akadu none se umva Brete gato none ngiye kurya bitaga nsinzira aho kugira ngo umugore wanje oya tugeze mu kabari aho kugira ngo bakokereze urukwavu ntabwo nk'uko bakayotsa neza bakayishyira ku mbabura bakakubita n'ikirungo cyangwa se urukwavu bakarugutsa neza ari urukwavu n'inkoko warigiki najya inkoko nanjye nuko yes reka dusoze ikiganiro bano bagabo dukoze ikiganiro n'isaha ebyiri zashira ya Kamwana ndetse ya tugiye gusoza ijambo rya nyuma wabwira Mr Inyogoye unamusezera ko tugiye gusubira i Kigali niba unamutumira i Kigali uraza kutubwira nawe agira icyo akubwira nagushimira ubundi tugane ku musozo mwakire mikoro nimwe mugiye gusoza ikiganiro by'umwihariko tuvuye i Kigali tuje gusura Inyogoye kandi tumugezeho so I'm very happy to meet you ndishimye kubona nubwo utazi icyongereza ariko twe twarize ntabwo ari ikibazo cyacu niba so tarakwigishije ibyo ntabwo bitureba twebwe ariko ubwenge bwo mu ishuri mani burinzi bwa kavukire mani ibyo ntawabimbwira urakoze cyane ni ukuvuga ngo ubupfura buravukanwa ntabwo babwira mu ishuri uzi ko wabanarize na discipline ufite kubariza na discipline ufite ni zero kuba ufite kaminuza na discipline ufite byo ni zero ewana buranarize njye navuga n'indimi nyinshi so murakoze cyane abanyarwandakazi ni Akamwana n'Inyogoye thank you gira icyo babwira nawe navuga iki
navuga iki ko ndi hamwe na yakamwana mwana mboka n'abatalamu bataramasi bacu bo baba banabireba. Ubu n'umuntu wansesera nk'aha ngaha yago wenda afite nka kamera ariho mu kirere niho wanseserera ku batalamu. Yago ndamukunda. gato turashimira Iris TV yaduhuje so nyogoye na yakamwana the first of all abakunzi ba Iris TV. Thank you very much. Subscribe, comment and share. Bakunzi badukurikirana kuri Instagram na Facebook inyogoye aka Isani Boy, mujye mudutumaho tuzajya tubaha byinshi Thank you. bigiye bitandukanye.